Inkirigito. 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 Inkirigita. Dukirigite. Dukirigitane. Duseke. Tubasetse. Coup de chapeau se biki? Coup de chapeau. Bikuremo. Birangira bite? Iye. No, no, no. Ngende umusigire. Ngende umusigire. Ntacyo bitwaye. Ntabyo mba. Bakuru bamenye ibyo ari byo. Se mu kanya nuvugamo ibya musururumo. Ubu rero njye mba naragukuye ingofero kuva kera. Kubera nyine uburyo mpora niyumva. Rero ubu nagukuriye ingofero n'uyu munsi mpise ngira ngukurira ingofero. Ariko ngo uyu mwuga wanjye uragukorera. Mfite n'amatsiko. Amatsiko. Kundurira. Uyu munsi ko nabwo naje nikwija. Niteguye gusoma ku nkongoro dore mfite ibicuro hano. Reka tubanze twakira abantu hano kuri izi ndorerwamo za cyaho. Yego. Abasanzwe hano dusanganwe coup de chapeau wa mugani wa mayi byose. Aka kantu naka kabagere ko mva kabagere ku mutima. Abaje nonaha rero namwe mufashe icyemezo cyo gukora subscribe nyuma yo kubona inkirigito tubagezaho cyangwa se n'ibindi biganiro namwe coup de chapeau. N'abandi rero ni ukuri mwihangane mudukandire ka subscribe mufungure inzogera wenda ibindi mubemo ariko no muri comment mwihangane mujye mu mutubwire muti ibintu bimeze bityo ntibabyihererane. Hari ubwo watubwira uti wenda ku byo mutugenera mwongere mwibi cyangwa se muri gukabya cyane mugabanye mwibi kugira ngo dukomeze tugendane neza. Reka tugire gutya dutangire. Mperutse kukubwira ko abantu bankorera umuti ari abahesha. Muri karitsiye zambura mwana. Ntabwo ari karitsiye. Ni igihugu. Zambura ni igihugu. Ahubwo bafite indi karitsiye nakunze yo muri Zirakamwa. Urayibuka? Ndayibuka. Ugeze kuba bihuri iryoshye. Ubu rero none yewe uzira amatiku mfite. Hagira inkuru. Buriya umuryango wo kwa Setiku. Uhereye kuri Setiku ubwe ariko Setiku agira amatiku menshi. Menshi kuko ayo maze kumenya ndumva. Niba hiyongere handi amaze gukabya. Oya wese ko wajyanga rimwe mu itiku. Ariko umuryango kwa Setiku icyo nshaka kuvugaho yaba Setiku yaba Matibori mushiki we yaba nyina Bikira Mariya nyirimpuwe we urumva sha bose barasetsa. Ako gakobwa ngo ni Matibori gaherutse kubwira nyina ngo ma ngo uzi ko ngo kwa Bucyana ngo hari inka yica. Nyina yahise amugurukana amaso ati ariko napfusha mpagaritse ati ubwo bwo ni iki ko yica kandi ukiri muto. Zaye teshi mwese ugafite imyaka ingahe? 10 n'iyo. Ni muto bikabije ahubwo. Cyane ni gatoya. Ariko ubu katangiye kumenya izica n'izitica. Mama bitangiye kare. Ubwo rero kandi kabwira nyina ngo reka wingurukana mama jewe ntabwo nyizi nta nubwo yigeze inyica katahubwo iherutse kwica umwana wo kwa Somaho mpereza. Nuko nyina atatu ati wose namuririra. Nta soni uwo mukecuru nta soni agira di. Ubwo se arumva kuba yaramwishe ntacyo bivuze koko? Umva hanyuma undi mugabo wari hafi aho wari uri kubumva ntibuke izina nawe yahise amubwira ati ariko umukecuru ati kuko mbega wagira ngo warabumvise. Nibyo nawe niko yahise amubwira. None se ubwo kasubije iki? Umukecuru yahise avuga ati monshinguka di ndabiyama ati ubundi se irindi mwica yari ayobewe ko zitemewe ku bataruzuza imyaka 18. Yabo isi ko ari byo koko? Nibyo nibyo. Ariko buriya njye nzayinywa akahabi nubwo insindisha ariko ntirageza ku rwego rwo kunyica. Ninanyica kandi nzagenda nk'abandi bose. Nzayinywa ishyushye ikonje iriho ifuro ikende. Umva uzi ko naho bazinyaye mpagera nkihumuriza ndahagera umutima ugasaba yangwa. Seriki bazinyaye mubasha kumenya ko kari izanjye. Zipfa kuba arizo di. Oya. Ibyo kumenya ba nyirazo ntibindeba. Utazivuga nabi. Serge, nkurikije uburyo zinuka byibura wakabaye kuba wihanganira izanjye jyenyine. Ariko ngo nawe bazinyaye koko. Arewe. Zawe. Zanjye nyine. Keretse ufite uko uzifata bwite ntuzigire uwo zibangamira. Hanyuma niba wibuka neza ejo bundi twazigurishirije rimwe zitanukije inzu yose. Buriya inkwavu sinakongera kuziteza. Inkwavu zirabangama. Keretse ufite ukuntu wazubakiye ikibuti cyazo hanze ntizigira aho zihurira natwe. Zicukura inzu yose zikaganga inzu ikaba umunuko zikagenda zikabyarira iyo mu myobo. Inkwavu ntawabivamo. Serge Barsobe. Yego inkwavu. Mbega inkwavu. Nshuti bakunzi bajyaho rero njye nari Sebishyimbo nanjye Hilariya, tubabwira ko dukomeje kubakorera mu nganzo tubahereza inkirigito. Iyo tubishyize hano kuri izi ndorerwamo zajyaho ntabwo ari twe tuba tugira ngo twishimishe, ahubwo tuba tugira ngo dushimishe abakunzi bacu. So niyo mpamvu mufite kujya aho ngaho mwashyiriweho nk'umwanya wanyu nk'urubuga rwanyu, namwe mukatwandikira mukatubwira muti izi nkirigito zimeze neza, cyangwa se haraburamo akanaka, cyangwa se no ku biganiro bindi byacu bisanzwe. Mushobora kutwandikira mukadusigira igitekerezo mukavuga muti ubutaha muzagaruke kuri ibi, turabakunda. Jao Jado Artist Official ku isonga.